Alright, tereka mbu Suzano suerele kuruno mugoroba. Ni BTM TV chigano on the play. Ni Blaise Jacobin ndetse na DJ Colomb. Hano njirangura mbona kuhaba hajemo. Ibi nubijaga kondo gato ya doreko. Umuchenye ronye nubububo na changwa se. Nicho na kuit. Umungike. Baba, bivo, njari. Ukunu tuwa tumezele kamere kwa Jacobin gato ya. Jacobin ni freshies. Ni fresh. Urafunze mugoroba ambaye neza nubigame na kubona ambaye gurucho. Ni uyu yambitse changwa harimo nyine joint ndimo. Ayo ubu ngubu turi muri gakondo. Kabisa. Nyakirira none w'umuntu ukuri ibumoso umwakira ariko nyine mu buryo bwiza nyine kugira ngo nawe akomeze aryoherwe n'ikiganiro mu rusange. Ngiriwe neza. Muraho cyane. Tubaye ikaze mu kiganiro The Play. Murakoze. Kabisa. Reka twite cyane. Colombe ni fresh. Uyu bamwita DJ Colombe niwe mu DJ wa mbere wahebuje abandi bose muri South Africa. Ndabibona namubonye kuva kare. Ubona n'amakena bayo bakuna ateye ubwoba, ateye ubwoba namubonye. Cyose reka nkwakire. Hari uretse ko ngiye ibintu byinshi ndi bukubaze n'ubundi bijyanye n'ubundi na gakondo urimo dore ko gakondo niho twese tuva, hari aho tuva biba bigaragaza ko mbese aho twavuye hari naho tujya. Nubwo umuziki wacu utera imbere haraho wavuye hari naho uri kugira ngo. Nibyo. Rero hari n'ishingiro ryawo kugeza uyu munsi nyeka ko tutakwirengagiza reka nkwakire rero bwa kabiri ariko wenda ubumvishe none na rya jwi ryawe n'inganzo abanyarwanda babanze bamenye ngo twakirinde kuri uno mugoroba. Ndi cyusa cy'ingenzi imihigo itarambira abahungu iminega icyahindura urubabaza igitero gitaramo gihimbaje ndi rutikangura kubundi ukotanamo cyane. Ndi imboneza myambi ya rugina ndi umugirwa w'intore intambara iteye ubwoba nyibanze imbere ndi rutera bwoba umwanzi nkaba rutaramana guhika ndabasuhuza cyane banyarwanda mbifuriza kuguma mumerewe neza aho muri mu mago yanyu ariko ngira nti kubera ko naje nturutse hanze nkaba naratashye ndababwira nti ndabatashya abanyarwanda ndabatashya mfurezi wacu ndabatashya kandi mbakumbuye nshatse na bagerabo nabatekereza giteye ka narabakumbuye cyane disi ibyo bindi bya cyane mwamfura mwe dore na rutashyemo wow. Ati dore na rutashyemo cyusa wenda reka mpite mbihera aho ngaho wabaga hehe ni ukuvuga ngo warukuntu uvuze ko warutashyemo nanjye bituma nibaza wabaga hehe wabaga kwa Magufuri bya oya nabaga hantu kure cyane y'u Rwanda nabaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika usibye ko ntarazivamo neza izo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko ikirenge cyanjye kirimo kirerekeza mu Rwanda cyane kandi navuga ko 80% ndi mu Rwanda ndashaka gutaha noneho njyewe wese nemye kubera ko mfite igihugu cyiza kirimo abantu beza kirimo imfura kirimo abakozi kikagira n'agaciro twese turiho tugiha kandi dukomerezaho banyarwanda iki gihugu cyacu tucyubake twiyubake twibuka no kucyubaka uhabivuze sha nagatike ni umuntu inyo yakagwa wakaza yara abantu benshi bino ni ishyari ryiza cyangwa se nani nka gitekereza cyiza ari abantu bafite ishyari nabo bazavuga wo he usko mu Rwanda ari heza biratangaje bino bizatuma benshi abanyarwanda bagaruka kureba ari abantu bamaze imyaka 20 niba muri hanze mutureba aho waba uturebera uri hose yaba Burkina Faso Kinshasa ahantu hatandukanye South Africa TV baba batureba nyine mu bihugu bitandukanye bya Afrika ndetse n'abari kuri internet BTM TV Rwanda on YouTube tuba turi live anga reka nkubwire ko ndi kumwe n'icyusa cy'ingenzi n'umwe mu bantu bakora gakondo reka wenda dufite twinjira icyusa cy'ingenzi ni muntu ni muntu ki muri rusange kuko hari ukuntu mbona njyewe uri umusore nyine cyangwa se uri umugabo mo kimwe ariko se
uri muntu kinge wenda ntari somana ari ngiye kuvuga ntari kuvuga ibintu bishoye muri aho nuri ubishobore abandi wenda biraza no kugoranamo abantu batubwira ko wenda ku bintu bya relationship cyangwa se bandiye n'abafasha nibiki bakunda kubihisha cyane ariko batubwire ni muntu kimwe ni muntu ki icyo nababwire nuko reka mbanze mbashimire kuba mwantumiye hano gutarama namwe muri uyu mugoroba mwakoze cyane ariko icyusa cy'ingenzi ni muntu ki icyusa cy'ingenzi ni umunyarwanda ni umunyarwanda ukunda igihugu ukunda abanyarwanda kandi ugihesha agaciro ahantu ahariho hose agiye ndumu hanzi nyarwanda ndirimba gakondo nayitangiye kuva kera nkiri muto nari mfite nk'imyaka 10-12 ndi mu buhungiro aho twari turi nk'impunzi mu Burundi dutozwa n'abakuru bacu n'abandi basaza bafite inganzo ikomeye cyane ari bo ba sentore batwigisha ukuntu bahamiriza ukuntu baberwa ukuntu barambura amaboko ukuntu bivuga kwikunda cyane byiza cyane byatumye nkunda gakondo yacu cyane kubera ko twari mu mahanga abarundi batadufashe neza cyane kubera ko bari bafite bene wabo nabo bagomba gushyigikira ariko twebwe twari navuga nka second class citizens no kuvuga twavuye hanze abo bagomba kwitaho cyane ni bene wabo ariko icyo nkunira abanyarwanda nuko aho bari hose bagaragaza ubutwari biragaragara cyane byaranagaragaye ku buryo twabyitwayemo neza tuza no kwishyira hamwe noneho turavuga tuti agaciro batwatse kuva kera reka tugerageze twishyire hamwe tongere tukisubize akaba ariko naje gusubira mu gihugu cyacu rwa Gasabo rwatubyaye kabisa ni ibintu byiza icyusa cy'ingenzi reka duhite tuza hano mu Rwanda dufite umwe mu bahanzi nabo bakora gakondo yego navugwa neza ko ariwe muntu dufite hanini mushashe urimo kubyita upcoming artist cyangwa se ubwo n'umwe nyine mu bazamuka ariko babirimo neza dore kureba ugasanga ni nawe muntu dufite mushya ubikora neza cyane uwo muntu mwaba muzira ko nawe yitwa cyusa Ibrahim cyusa ndamuzi afitanye n'indirimbo wow cyusa cyusa no umwana mwiza cyane ni nka murumuna wanje cyusa ni imfura cyane mukundira ibintu byinshi ariko noneho nkamukundira no na gakondo ashyira imbere y'ibintu bye byose akora tukaba twara nakoranye indirimbo nk'uko wabivuze mu kanya indirimbo twise ndi umunyarwanda twayisohoye ubanze umwaka ushize ariko cyusa dufite ibintu byinshi duhuriyeho ari ubunyarwanda ari ubutore ari gakondo n'ibindi byinshi bitandukanye ahubwo aho ngaho dusubiye inyuma gato wavugaga ko wari uri mu gihugu cy'igituranyi cy'u Burundi ufite imyaka 12 aribwo watangiye kwiga guhamiriza bakwigisha umuco nyarwanda hanyuma iyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho waje kujya yute wavuye mu Rwanda ute okay ni inzira ndende nanyuzemo yego navukiye Burundi nk'impunzi niho nabaye ndahakurira noneho tuza kugira amahirwe tuza kugira Imana y'u Rwanda abana b'abanyarwanda barahaguruka baravuga bati reka tugerageze twisubiza agaciro reka turebe ukuntu twataha iwacu noneho ndataha i Burundi nakoraga inganzo noneho ngize mu Rwanda mu gihugu cyambyaye numva meze neza cyane ahubwo bimpa imbaraga zo gukomeza iyo gahunda ya gakondo nyuma yaho igihe nataye mu Rwanda naje kujya mu mahanga nabanje muri Canada muri Canada ni naho nakoreye album yanjye ya mbere nise Intare z'icyusa nayikoranye n'inshuti yanjye iri hariya yitwa Nyabyenda turayikora abantu bayakira neza muri Canada bakajya bayibyina baziririmba ahantu hariho hose nza kugira amahirwe noneho mpura n'umuhanzi w'umunyarwandakazi twubaha cyane dukunda
icyo gihe yabaga mu Bubiligi sinzi niba ariho akiba ni Cécile Kayirebwa aramfasha cyane muri icyo gikorwa gikomeye nari inkoze afata CD zanjye azijyana iburaya arazikwirakwiza hose cyane hanyuma noneho ndakomeza ubwo buhanzi bwanjye ariko naje kuva muri Canada namaze imyaka itari myinshi cyane mita nerekera muri Amerika. Wow. Kanzi kabigikomeje. Reka icyo sa ari ukuntu bigaragara ko nubundi ibi bintu bimaze imije. Ntabwo ari ibintu bikujemo ubu ni ibintu ufitemo uburambe buhagije. Reka wenda mu kanya gatoya reka turakarimbo kawe uhituza none utaramira abanyarwanda gatoya kugira ngo babanze barebe koko bya bintu ese bimurimo cyangwa ni ibintu yigana kuri Senore cyangwa nabandi benshi. Reka twikomereze kuri BTN TV kiganu The Play. Ahangaha reka tujyene n'icyusa cy'ingenzi turagaruka mu kanya gatoya reka abanze abataramire ndetse murebe byinshi ababahishe dore ko ari umwe mu bantu dufite nabo bakomeye muri gakondo nyarwanda Trésor. Ndeka ndorera mberuka nikanambara inyamibwa y'ikezi cyo igere mu bato inyamamare mu bahungu ko wigu uhunze n'iki Ai baba wende kandorera Ai baba wende kandorera Ai baba wende kandorera Zirabyagiye n'inzara nyinshi Izigihumurizwa n'uruyira Niriwe nshoze zanze gushoka Ziravumera Ahaye Ayi baba wende kandorera Ahaye Wimeta bigwiyo yanzi yayo Rugambi ryamye ntiyaramburuye Igira agira ibizuru Ndeka ndorera Ahaye Ayi baba wende kandore Ndeka ndore Ahaye Ai baba wende kandorera Aho ni wanyu mwakagira imana Nuko di mama we Mbega abantu baberewe Ahaha Nuko mwakagira imana Nuko bana beza batagira mu nda habi Ayo we mama we Waho ni wanyu mwakagira imana Yego ye Ubwinyo bune ararira adashaka Bamu amazi akayanga Bamu icyo
nshuna ya kanyanga kuba muyiki hivuguta kachanga mbesi biniche yeguye ahaye ayi baba wende kandorera ndikandeka ahaye ayi baba wende kandorera ahaye ayi baba wende kandorera ahaye ayi baba wende kandorera ahaye. Murakoze cyane. Indirimbo tugiye kubaririmbira yitwa Ejo Heza. Ejo heza hazaza nani cyatunanira dushyize hamwe imbaraga dufite ejo heza ejo heza nani cyatunanira dushyize hamwe imbaraga ngaho ni iwanyu rero mama we yeguye kamatswe munyarwanda wabu mu Rwanda icyangwa mu mahanga twanyuze mu bibi byinshi duhura n'abanzi benshi isi yose irabizi simbasabye kwibagirwa mbasabye mubana neza dufite ejo heza ejo heza hazaza nani cyatunanira dushyize hamwe imbaraga dufite ejo heza ejo heza hazaza nani cyatunanira dushyize hamwe imbaraga ufite ejo heza ejo heza hazaza nani cyatunanira dushyize hamwe imbaraga ufite ejo heza ejo heza hazaza nani cyatunanira
dushize hamwe imbaraga dufite ejo heza ejo heza nta n'icyatuna dushize hamwe imbaraga dufite ejo heza ejo heza zaza nani cyananira dushyize hamwe imbaraga murakoze cyane Alright, umugabo bita Cyusa Cyingenzi, numwe mu bagabo bamaze kudususurutsa muri aka kanya, wabikoze rwose bro. Ni ibintu byo kwishimira. Wumva gumeze ute utari kubyina. Icyo ni cyo kibazo cya mbere mu bazi. Ibintu n'indimo byari bifite agaciro. Wumva gumeze ute ntago tubiza abanyarwanda ntago babiye. Bizi neza cyane kuko buryo maze no kubyina kanya kangana kuri nanjye. Babonye inkomoko yawe. Byari fresh. Alright, reka nibarize Cyusa arabantu babacuranzi bafite hano. Mbona nitsinda naryo ritoroshye abagufasha kubyuma nyine bya kizungu nuriya nabyo ni bya kizungu nabo tubikora mu Rwanda ariko se bitwa bande bakora iki muri rusange urakoze cyane uyu dufite kuri gitari cyangwa gitari ni nkindi yego no umuntu twatangiranye gukorana kuva kera ariko ari muri gahunda twiyemeje yo kuzamura gakondo yacu kuri piano turi kumwe na Victor muramubona ko atoroshye cyane nawe turi kumwe cyane ni umuhanga aba nibo dukorana hari n'abandi mwagiye mubona hano intore ego bose na wa mu misi gutya harimo umukobwa mwiza kabisa none nibyo yarebaga nari nyine kucita ari ibyo uhera twana okay nta kibazo nase ko nyine nge akibazo ufite umuntu yirebera ibyo aba ashaka kwibuka ari ibintu buryo bitaho amaso hari ibintu ahita aguhatiriza kureba ubu ugomba kubivuga uriya mu minsi namwemeye nabonye ari ibyishimo birenze nawe adufashije bisa Cyusa reka wenda twirebere hari imishinga ufite igiye kuza mishyashya cyangwa bigiye guhagarara niyo yazanye uyu munsi yego arabanzi baza bagahita bagenda rega niyo mpamvu mbamubaza gutya ugasanga turakubuze kandi twe tukigukeneye imishinga ufite naje nje urabona nabwiye ko natashye mu Rwanda rwacu rwatubyaye naje rero niyemeje mfite gahunda nyinshi cyane ariko gahunda nshyira imbere ni gahunda yo kuzamura gakondo yacu kubera ko iyo nitegereje nsanga hari ukuntu muzika nyarwanda ya gakondo itahabwa agaciro yari ikwiriye kugira inshingano yanjye rero nafashe niyemeje nuko ngomba kuyizamura ntago ari ibintu byoroshye ni ukurwana nyine nkujye ku rugamba ariko ndabyizeye ko bizagenda neza ndabyizeye ko abanyarwanda bazabyakira neza kubera ko ari gakondo yabo ari yacu twese ariyo rangamuntu yacu ariyo identity yacu n'abahanzi dukorana nabo barabiyemereye tugomba gukora kugira ngo ibintu bigende neza ariko nkabasaba namwe abanyamakuru mubidufashemo rwose mukina indirimbo muzajye muvuga muti uruhare urunuru niba ari ku munsi uruhare urunuru turaza kurugenera hip hop cyangwa R&B cyangwa rap ibyo mushaka byose ariko gakondo mukajye muyisiga inyuma ntabwo bizongera ibyo bintu muzajye muyisiga inyuma ibyo bintu umuntu uzabikora azaba atazi nawe nyine gakondo ye kandi ibi biganiro tuba tugiranye hano ntibigashire hano yego kabisa muzajye mbahamagara buri munsi ubu tugomba no kubaka ubushuti ubwo watashye nyine utakiri hanze ahubwo reka twigarukire ku kintu kimwe hari sentore Jules hari Masamba Intore hari Cyusa Ibrahim hari abahanzi benshi bari gukora gakondo ese wowe ni benshi wowe agashya kawe naka ni iki kintu ugiye kutwereka kirenze bya bindi twahoze tubona dore ko wenda yego ufite na kagashya ko kuburu wabanye n'abazungu cyane ariko se ni iki kintu nyine gishyashye ugiye kurusha abandi urakoze kumbaza icyo kibazo
ntago navuga ko ngiye guhimba gakondo nshya itije zibaho mu muco nyarwanda urabambeshye cyane ahubwo inshingano ufite nuko gakondo yacu idahabwa imbaraga yari ikwiye ngomba gukora uko nshoboye kose amanywa n'ijoro kugira ngo izamuke cyane mu gukora cyane nyine gukora cyane kose kugira ngo ihabwa agaciro ikwiriye yaba mu Rwanda cyangwa no hanze ndashaka ko umuntu wicaye muri salon muri Cameroon yicara akabuza radio cyangwa akareba television akabona gakondo nyarwanda nkuko twicara hano tukareba izimbo zabo henshi hano mu Rwanda njye mbona abantu iyo ngiye gusura abantu cyangwa iyo duhuye ugasanga ashyizemo country music iyo ni gakondo y'Abanyamerika yego rero nifuza ko mu myaka iri imbere dufite project nini cyane nababwiye ariko dufite short term mu kuvuga gahunda ya hafi aho iyo ni ukubaka umusingi gakondo irahari turayifite Imana ishimwe kandi dufite gakondo nziza reka mbibutse ko hari abantu benshi batabizi abatabizi reka babimenyera aha u Rwanda rukunze kujya mu marushanwa hirya no hino ku isi menshi muri gakondo hakaza ibihugu byose ku isi hakaza Ubuhindi hakaza Ubuyapani hakaza Ubushinwa hakaza Ubufaransa hakaza Amerika akenshi no ku ijana 90% u Rwanda nirwo rwegukana umwanya wa mbere ego ni ukubera iki bivuga iki no kubera ko dufite umuco mwiza dufite gakondo nziza abanyarwanda rero tugomba kubimenya noneho ayo mahirwe twagize yo kugira gakondo nziza umuco mwiza tukabisunika bikazamuka cyane yego ntabwo ari ibintu byoroshye niyo mpamvu abahanzi ba gakondo dufite responsibility nini tugomba gushyiramo imbaraga ntibishirire hano mu biganiro kuko burya kuvuga biroroshye ariko bikorwa nibyo bikomta hanini nibyo bifatiriye binagaragara kuruta kuvuga gusa icyusa cy'ingenzi reka ngushimire ariko ufite indirimbo ushaka kumurikira abanyarwanda kuri uno mugoroba indirimbo yawe nshyashya nyeka ko yanakuvunye dore ko indirimbo kugeza soke audio na video biba ari ikintu koko gisaba imbaraga nyinshi yitwa gute yakozwe n'andi amashusho ndetse na video kugira ngo nanagushimire nyine ku bwo butumire igitekerezo cy'iyo ndirimbo urakoze kumbaza icyo kibazo naje hano nshaka kugeza icya mbere nashakaga kubwira abanyarwanda wenda baherukaga kumbona kera mu ndirimbo za Rwanda nziza cyangwa Sinorita kuko aho nari mu rwinshi ariko natezaga umuco nyarwanda imbere wenda ntabwo babibonaga cyane kubera ko nari ndi kure yabo ariko ni ibintu nakomeje noneho nagarutse mu Rwanda nashaka kubamenyesha ko nagarutse mu Rwanda kandi naje mfite umutima mwiza cyane kandi mbemereye ko ngiye kuzabakorera ibintu byiza bijyanye na gakondo yacu nkaba mbasaba yuko namwe mubifashamo n'abana banyu urubyiruko barumuna banyu mukagerageza kubibakangurira kugira ngo nabo babigemo kuko ni ibintu byiza cyane nk'uko nabibabwiye mu kanya aho tugiye hose tuba ba mbere gahunda mfite rero ni iyihe niyo nayibabwiye indirimbo twarayisohoye ejo bundi nayise ndeka ndorera ni ukubera ko ibihe turimo ari ibihe bikomeye cyane ni ibihe by'iki cyorezo COVID-19 cyica abantu reka nibutse abantu hari abantu bajya njya hirya no hino bumva abantu baravuga ati ni ibintu by'abazungu ni umukino bariho badukina ibyo bintu ntabwo ari byiza ni bibi cyane COVID-19 njyewe nje mva muri Amerika reality ni ukuvuga ukuri kwayo ndakuzi kandi ni ukuri pe abantu barapfa bagashira wenda hari ukuntu Imana y'u Rwanda idufasha ntibigere mu rwego rwabo ariko ni indwara y'ukuri ntabwo birimo ibintu bya politike abantu batekereza hirya no hino ariko ni ibintu biriho kandi tugomba kuzirikana tugakurikiza amabwiriza duhabwa n'inzego zitandukanye z'ubuyobozi rero njya gutekereza kuri iyo ndirimbo ni uko turi muri ibi bihe bikomeye bya covid tukaba twari no mu bihe byo kwibuka
abacu bazize genocide yakorewe abatutsi muri 1994 ndeka ndorera bibubiki biravuga ko hari umuntu muri iyo ndirimbo turanamuvugamo yitwa Rukanika Ntambara. Rukanika Ntambara yari intwari cyane, yari intore ikomeye cyane, yajyaga ahantu hose bakamenya ko yageze ataragire n'icyo avuga, yashinga ikirenge gusa bakamenya ati Rukanika Ntambara yahageze. Yajya ku rugamba akagenda ku rugamba kandi akabyifatamo neza cyane agataha yegukanye intsinzi. Yari umuhanga cyane cyane mu buryo bukomeye bwo hejuru. Noneho hari umunsi umwe abantu bamwitegereje baramwitegereza basanga hari ikintu kinini cyane gihindutse. Rukanika Ntambara nta morale yari afite, ntabwo yari anezerewe. Rukanika Ntambara bagerageza kumuza ni ibiki, bakamuha amazi akayanga, bamuha inshyushyu akayanga, bamuha n'ikivuguta akacyanga. Ibintu byari bikomeye muri icyo gihe. Muri iki gihe rero twari turimo, iki gihe turimo nicyo cyatumye ntekereza kuri iyo ndirimbo akaba yorekandorera yasohotse ejo bundi, iri ahantu hose mushobora kuyihasanga kuri YouTube yawe yitwa gute, icyusa cy'ingenzi cyangwa Facebook, Twitter, Instagram hose ushobora kuyihasanga. Icyusa cy'ingenzi, icyusa ntabwo ari icyusa, ni icyusa cy'ingenzi. Ahangaha wahita uyisanga. Reka ngushimire cyane muvandimwe, ndizera ko ubutaha n'ubundi bikorwa bishyashya ari twebwe uzabigezaho, n'ubundi hano ndizera ko ubu ni mu rugo nta kibazo kizigira cy'ubutaha. Umwanya uba waducitse, umwanya uba waducitse, niyo mpamvu ubona natwe tuba turi mu rugo. Uyu munsi twarebaga kuri abanyarwanda bamenye utaramute, ese koko nawe ibyo bintu urabizi, ntuzabishobora se? Ariko barabibonye ibintu bibaye nonaha. Ngira ngo bashimye producer wawe ndetse n'umucuranzi n'intore ndetse n'umumisi wari uri hano, babikoze neza cyane. Reka gushimire, ndizera ko turi kumwe ubundi cyane, tuzagaruka igihe cyose tunatarame bihagije. Nimwumva mudushaka muzongere mudutumeho, tuzaza dutarame nk'amasaha abiri yose. Nta bindi bintu ariko ndagira ngo vuba nshimire umuntu abantu turi gukorana, abavuze hano izi ntore nziza, n'umu manager turi gukorana yitwa Merci Irene. Ibi bintu ntabwo nari kubigeraho atabishyizemo uruhare n'imbaraga kubikoresha bose. Kabisa nshimire n'abanyarwanda kudukurikirana. Alright, reka dushimire abantu bose twabanye kuri uno mugoroba. Byari byiza ariko nyine umwanzi w'ibyishimo se ni igihe niko bimeze. Nakundi twabigenza turi kumwe ku munsi wo kuwa kane ku isaha 12 z'umugoroba. Reka duhure muri The Plane ubundi nagihindutse. Imana ibaduhe umugisha kandi tuzahure twese turi bazima. Bless up.